Mwiriweho neza, turongeye turagarutse, tuje kubigisha uko bakora ikora. Mbere na mbere uca umurongo wo kuringaniza itisi, ugashyiramo ibipimo wapimye ugabanyije inshuro ebyiri. Ibipimo wapimye umuzenguruko w'ijosi ariko ukagabanya kabiri. Iyi sukora rero turayikora ifite rimwe, twongereho ikora rifite kabiri. Ariko ibipimo nyabyo by'umuntu mukuru, sukora igira rimwe n'igice, noneho ikora rikagira kabiri n'igice. Ibi ngibi ni uko ari ibipimo by'umwana. Uyu muzenguruko rero twapimye ku ijosi twasanze ufite 14, niyo mpamvu dushyizemo 7. Tugabanyije kabiri hazamo 7. Warangiza ugahuza imirongo, hano ukahavingura gutya, hano ukinjiramo akantu kameze nk'umuheto kugira ngo ikora rize rifite forme nziza. Wasoza ugakata, ugakatiraho wagize gute, aho wagiye ushushanyiriza. Mbibutsa rero gukora kuri subscribe ku bantu batari biyandikisha, mugakora kuri subscribe, mwarangiza gukora kuri subscribe mugakora ku nzogera kugira ngo ubutumwa bwose bwa videwo nshyashya dushyizeho bujye buhita bubageraho. Mwandike muri comment, munyandikire hepfo, mumbwire ibyo mukeneye ko twiga, ubundi nanjye mbibagezeho ku buryo bwiza bworoshye. Rero iyo dusoje gukata twomeka ku gitambaro. Iyi ni verizorine twari turi gukata. Ubu hari abantu bari kureba bakagira ngo ni igipapuro, oya ntabwo ari igipapuro, ahubwo ni igikoresho cyitwa verizorine, kiba gifiteho kore uruhande rumwe. Ahari kore rero haba hayaga cyane, niho ushyira ku gitambaro. Nyuma yo gushyira ku gitambaro ugashyiraho ipasi yawe ishyushye, ubundi ya verizorine igahita ifata ku gitambaro. Verizorine igahita ifata ku gitambaro, warangiza ugakata uringanije ariko ugasiga reserve, cyangwa se abantu bavuga icyongereza ngo seam allowance, cyangwa se réserve de couture ku bavuga igifaransa, cyangwa se urudodero ku bavuga ikinyarwanda. Wamara rero gusiga urwo rudodero, warangiza ugahina hepfo, ugatera ipasi yawe neza, n'ikora naryo ukarizana, ukazana agatambaro ukaryomekaho, maze ibintu bikaba bimeze neza. Ni kwa kundi ufata hahandi hayaga ukomeka ku gitambaro, wamara komeka ku gitambaro ugahita ukata uringanije. Hahandi hayaga uherekeza ku gitambaro, noneho ahatayaga niho ukoza ku ipasi, birumvikana. Iyo usoje rero kubikata uhita ukata ibyo kudubuza, ukata igitambaro kingana n'ikora, ukongera ugakata ikindi kingana na siporo kugira ngo uze kubona uko ubuduba. Muze gukurikirana indi videwo iraza gukurikira, iraza kuba yerekana uko badoda ishati. Noneho turaza kuridubura, nitumara kuridubura turitere no kuri rya josi twapimye. Ni uko iyi ngiyi ariyo mbanje kugira ngo mubanze mumenye neza gukora ikora. Nimumara gukora ikora neza tuze kuritera ku ishati. Mbibutsa gukora kuri subscribe ku muntu ubonye iyi video bwa mbere, ku muntu udukurikiranye bwa mbere akore kuri subscribe. Rwose nta kintu tutaziga. Umuntu wese wumva ushaka kumenya kudoda aze yegere iyi channel, irabimwigisha byose. Ariko nta bantu bambwiye bansabye kwiga kunyonga, ko nta bantu bambwira ngo twige kunyonga bimeze bite, ariko nabyo nzabibigisha. Murakoze.